Bongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu muraho neza. Ndi Augustin Mbonabucya aturutse muri paruwasi ya Gihogwe babivuze banyakira. Sindi umushyitsi cyane hano muri uru rugo. Yemweho ahubwo ndi n'umusango. Muri iri torero hajya habamo ifishi yanjye. Iya mu mateka wabaza Baraka neza yamusobanurira. Ngira ijwi rya gatatu ry'abagabo nduwa hano rero sifa kwa Mungu nturutse Gihogwe hanyuma ntuye mu Gatsata. Yesu aho umugisha abayobozi bifuje badutumiye ngo tubane mu gikorwa cyiza cy'uyu munsi. Dusangire ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cya Yobu. Turaza no gusoma mu butumwa bwiza bwa Kristo nk'uko bwanditswe na Matayo, hanyuma tuze kurangiriza mu rwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto. Yobu igice cya 42 dusome duhereye ku murongo wawo wa mbere. Yobu igice ni cya 42 duhere ku murongo wa mbere. Avuga ngo maze Yobu asubiza Uwiteka ati: nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Murahari. Nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Hanyuma mu butumwa bwiza bwa Kristo nk'uko bwanditswe na Matayo ibice byaho 25 ku murongo wa 37 naho muhagere mwihuse dusome. Matayo 25:37. Aragira hati: abakiranutsi bazamubaza bati, mwami, twakubonye ryari ushonje turagufungurira cyangwa ufite inyota tuguha icyunywa? 38. Kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagutumbikira cyangwa wambaye ubusa turakwambika? Umwami kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura? Turi kuri 40. Umwami azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data baboroheje bari hanyuma y'abandi, ari njye mwabikoreye. Tujye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya 2:20. Wihute Abagalatiya igice cya 2 dusangirire ku murongo waho wa 20. Ho haranditse ngo, nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Ashimwe Yesu. Muri aya magambo dusomye turaza kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga gutegura ejo handi heza mu mugambi w'Imana. Gutegura ejo hacu heza, turongeraho handi heza mu mugambi w'Imana. Iyi nyigisho twashoboye kuyiganiraho ku bantu twabanye mu mafunguro ya saa sita ranshawa. Hanyuma benshi mwa mudahari mwagiye kureba gukora mu kazi, ariko uyu munsi turabasangiza agace kamwe karasa ku ntego y'icy'Imana ivugana natwe uyu munsi muri iyo nyigisho nahaye ababoneka ku manywa. Gutegura ejo handi heza, handi heza mu mugambi w'Imana. Haleluya. Iyo tuvuze ejo duhita tuhashyikira, kuko twese turahafite, twanarangije no kuhapangira. Turavuga ejo handi, ejo handi, tubanze ejo, ejo, ejo. Iyo tuvuze ejo turahafite twese. Ubu umuntu araranye gahunda ejo nzayo,
gucuruza ejo nzajya kwiga ejo nzajya muri misiyo kanaka ejo nzakora ejo ubu turahararanye aho hantu hari ibikorwa byacu bisanzwe byo kubaho kwacu muri ubu buzima harahari ariko aho turi buvuge uyu munsi nahandi ababyeyi bamaze kuririmba mu mugambi w'Imana rero dufite ejo habiri harejo twateganyirije muri bwa buryo bundi muri ka mitiweli kagufasha ugize ikibazo mu bwishingizi kanaka urimwo bw'inkongi y'umuriro bw'ubuzima bwawe bw'imibereho yawe n'abana harateganyirijwe harahandejo bibiri kutubwira tugomba guteganyiriza aho niho tugiye kureba harahandejo hahari mu mibereho yacu ejo handi harahari mu mugambi w'Imana ngamfasha mukavuga ngo amen ndasa nusubira muri iki cyigisho cyitwa umugambi w'Imana mbasobanurira umugambi w'Imana icyaricyo hanyuma tuze kureba ibikenewemo n'icyo twakora kugira ngo dutunganye umugambi w'Imana Imana irema ibintu byose ibyaremwe natwe abantu yashyize yarateganyije kandi yabikoze neza ibikora nta kibazo na kimwe cyari kirimo yaremye ibintu neza ko bibirira tubwira ngo irangije kurema yaremaga kimwe ikabona ni byiza ikongeraho ikindi ikabona ni byiza igashyiraho ikindi ngo ikiyongeze ikabona ni byiza ibintu byose Imana yaremye yabiremye ari byiza haleluya haleluya Hani watujya twibaza ngo ko byari byiza ikibi cyavuye he kiri mu bintu bitigeze biteganywa ntago ikibi cyari cyarateganijwe mu mugambi w'Imana mbasobanurira mukanya ikibi nticyateganyirijwe ntago cyateganyijwe mu by'Imana yari yaremye byose byari byiza Iki kibi rero ari nacyo kidutera ingorane ari nacyo turwana nacyo mu buzima bwacu bwa buri munsi ni iki kiri mu bitarateganyijwe binavuze ngo intambara urwana uyu munsi zose ziri mu bintu bitigeze biteganya gusa abantu bakora imirimo niteganya bikorwa bashiramo cya kintu kitwa bitarateganyijwe impreve kugira ngo ikintu nicyitumbukiza kikaza kwinjira muri gahunda kibe cyarateguye ukuntu umuntu azahivana ibyo bikurwanya ibibazo duhura nabyo ibigutoteje ni ibitarateganyijwe ariko Imana yiteguye kubigufashamo haleluya yashyizeho ko izarengera abantu bayo mu mugambi wayo amen mugambi w'Imana tubanze tuwurebe hanyuma turebe uko twategura mwejo handi heza nuko tuzawubamo umugambi w'Imana ni iki buriya mu gisobanuro kimbitse Imana irema ibintu yagiye ibihe uko bizabaho nakunze kwigira ku tunyamaswa Imana yaremye iduha ubushobozi burenze cyaki kagasimba kitwa ikinjonjorerwa uri agafite ubuzima bw'ubuhanga bukomeye kuko ko gateganya kateganyirijwe ko aho kazaca batazagaho umuhanda gahura n'ama n'ibintu by'amasikusi byinshi ku buryo katatirimuka yakaremanye ko kazajya kikura mu muhanda kakawurema kawugendaho kinjonjorerwa kiremera umuhanda kigendaho ntago gitegura nticyateganyirijwe ku butaka ko hari inzira yacyo gihita kivanamo umuhanda kikawugendaho amen Imana izikurema igitagangurirwa nako nta kandi gasimba gato kubera intege nke zako n'uburyo katavuduka ngo gafate kitegera umutego kivanamo kihambura mu butoto kakabutegamo umutego ubundi kakiyicarira mu nzu ategera ifunguro rikagasanga mu butoto kivanyemo amen mana ni umuhanga mu kurema igihunyira sorry ningero mba turebe umugambi w'Imana muri twe no kuwutegura mu ejo hacu
igihunyira nayo ni inyoni muzi mu byaremwe kubera ko itagira imbaraga zo kuguruka cyane nk'izindi byatumye itareba ku manywa kugira ngo itazahirahira ikajya gutora ku manywa nk'izindi igahura n'ibibazo ikaba yapfa ireba nijoro gusa abanzi bagabanutse ibyo Imana ibikorera kugira ngo kintu cyose kigira uko kiba imbaraga zo kugutegurira ejo hawe hanone n'ahazaza zibitse muri wowe nutazivanamwo ntugire ngo Imana ntiyaguteganyirije haleluya ishake mu imbaraga zo gutuma utegura ejo hawe hazaza biri muri wowe nutabivumbura uzabaho gutyo nk'umunyantege nke nyamara imbaraga zikurimo amen umugambi w'Imana niwo turi kwiga umuntu abaho mu buryo yateganyirijwe mu buryo butatu kubaho mu buryo butatu turakizi nacyo hari ukubaho mu mugambi w'Imana niko yabibwiye Yeremiya ngo Yeremiya we igice cya mbere hariya ku wa kane n'uwa gatanu Yeremiya we nakuremye nakumenye utaraba urusoro mu nda ya mama wawe gushiriraho kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga bivuze ngo Yeremiya yabanje kubaho ataraba urusoro tubaho mu buryo bwo mu mbanziriza mushinga y'Imana twabanje kubaho mbere yuko turi uyu munsi tutaraba n'urusoro kwari turiho turongera tubaho icyiciro cya kabiri ari iki kituriho wowe waje wowe tureba na uriho n'icyiciro cya gatatu icyo bibiri kutubwira ngo tuzaba ababyeyi baririmbye icyo ngicyo nicyo cyo kwitabwaho nyuma yo kubaho kuno hari ukundi kubaho ni ibice bitatu rero kubaho mbere yo kubaho kubaho mu gihe ndiho no kubaho nyuma yo kubaho ni ibice bitatu uzabiba mu byitegura iki cya gatatu turimo kureba uburyo bwiza twakibamo amen amen Bibiliya yatubwiye ngo mbere yuko aburusoro mu nda ya mama we hariya Yeremiya yarariho yinjira rero muri iki gice cya kabiri turi kurebera hamwe cyitwa kubaho uyu munsi natwe turimo turebe ukuntu bingana n'ukuntu twabicunga neza n'ukuntu tuzabivamo neza mu mahoro tubirebe mu buryo bw'ingero ngiye kubaha iyo turebe ibi bintu tubikora mu buryo bw'uruziga kubaho kw'ibice Bibiliya yavuze urusoro kwa Yeremiya na kadomo fatizo ntangiriraho ko kubaho kumuntu kuroheje ukuntu kuroheje mbere yuko kabaho nimbanziriza mushinga twabigereranya n'uru rusengero buri warushushanije yabahaye agapapuro tw'igipapuro kirimo biriya bintu byose mumazeho iminsi mutaranasoza bafata gutya kuroheje nimbanziriza mushinga ariko karimo utuntu twinshi mumbanziriza mushinga y'Imana rero twari turiho uba basore n'inkumi muri hano mumbanziriza mushinga zibibagize mu mana muri mwabana muri mwibipangu muri mwabayobozi bibarimo bitagaragara ni mumbanziriza mushinga z'iby'Imana aho ngaho rero iyo bisohotse mumbanziriza mushinga byinjira muri ka kadomo turi kubona kitwa uruso niki n'umushinga ukomeza nyuma y'urusoro uruhinja nyuma yo kuba uruhinja igisekera mwana uruziga turi kuzi hirya aho ngaho igitamba mbu hirya aho ngaho ingimbi hirya y'ingimbi umwanga niba biri kumwe nuko nyine hirya y'umwanga avu umusore gutya nyine utangiye gusore hirya hagasohoka amajya kubakuru umujeni mariye ukuru mu rugo hakagenda hakazamo kwitwa umugabo cyangwa umugore ni icyiciro kirekire ukuntu kigiraho gifundikira hakazamo kuza kuba igikwere sinzi ko ku badamu byakwita hakaza kuza kubamo ko umusaza ijigije baramfashije yes ijigije hirya ijigije hakazamo umusaza hirya y'umusaza hakaza umukambwe gusohoka mu mukambwe bisubira mu kadomo
ikiciro cyo kubaho cyo hagati ukabura gishoje icyabanje kirangije umucyarangije umurimo wacyo icyakabiri ni nacyo uri gutunga nonuko aho hitondere kuko niho hagiye kubyara kubaho nyuma yo kubaho uzabazwa ibyo muri iki kiciro cyo mvuze nta numwe ntavuze muri iki kiciro n'agahinja kari mu nda bataramenya ko gahari nakavuze karimo buriya twakarangije hanyuma muri iki kiciro niho ijambo ry'Imana ritubwira ngo bazakubaza ngo wahabaye ute wahakuze ibiki umusaruro wawe nuwuhe mu mugambi w'Imana wasohoje iki uyu mugambi w'Imana rero turi kurebura aha hantu nkanyikiriza ngo amen uraha hantu aha ni ahantu wo gucunga neza umuntu afite ubwenge aha ni ahantu wo kubyaza umusaruro aha ni ahantu ho gusaba imbaraga z'Imana kugira ngo iduhe kuhabyaza umusaruro kuko uzahonona ejo he hazaza handi azahabona ubusa nta kizaba kiriyo n'umushinga ubyara undi ukabyara undi iyo umwe wapfuye undi nawe urapfa kandi byose Imana ibikurikirana neza sifa kwa Mungu reka mvuge ukuntu Imana irinda umushinga wayo rero ari nacyo tuza kuza kwitondera ngo mumenye Imana itanga inkunga zikomeye ku buzima bwawe kugira ngo icyo waremewe ugisohoze niyo ikurinda uko bwije n'uko bukeye niyo yakurinze uri muri rwa rusoro twabonye kuko rutangira kugabwaho ibitero ako kanya runakiboneka mama nibo babizi urusoro rugabwaho ibitero ariko bigaragarira kuri mama waruhawe cyangwa supfunyitse iyo mbuto y'Imana rugabwaho ibitero umuntu ari urusoro rero kuko ari umushinga w'Imana Imana ikarurinda mu butambambuka Imana igatera inkunga yo kurinda mu busoro Imana ikarinda hahandi turi Imana ikaturinda Imana igira ubushobozi bwo kurinda umushinga wayo muri wowe gikiriza mina kugira ngo uzabyare umusaruro nyiraha ze kurasa ku ntego kurejo nicyo twakora Imana irinda uyu mushinga ngo mubyumve neza ukuntu itanga imbaraga niko yavuze muri Yesaya ibice byaho 45 ngo njya ntanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe kugira ngo nkubyaze yabibwiraga Yakobo nawe nanjye nkubyaze umusaruro w'icyo ngambiriye muri wowe ntanga ingabo nyinshi muzi ukuntu Imana irinda urusoro mu nda ya mama abarirwo nitangiraho urugero ibyuzi nawe ubyuzuzeho burya dokter arahara arabizi agahinja agasoroka kiri mu ngobyi ya mama yateganyije kukarinda ingorane za mama mama rwara malaria ntago igera kukana afataho udupurusa gusa tw'ingorane z'uko mama atameze neza ariko malaria ntifite ubushobozi bwo kwinjira kukana ngo igasanye harimo uburinzi mama nakana baratandukanye buri wese afite umugambi we n'umurongo we ntiyemera rero yuko akana kajya muri victime ya mama oya kuko ni imishinga ibiri itandu kariya kagozi kamugaburira ntikemererwa gucamwo mikorobu nimwe ivuye mu maraso ya mama oya hanyura mwibyiza gusa n'ingorane za mwanduza cyangwa ikibazo yagira biva hanze Imana yo yateguye ko uwari umushinga wayo wihariye haleluya niyo mama apfuye gapfa nyuma ntago kitwa urupfu ntirubafata kimwe ko ni imishinga ibiri Imana yarakurinze muri ubwo buryo haleluya ngo sohoze iki shaka none Bibiliya
Bibiliya ibivuga neza mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu bice 16 ni ikigero Imana yahaga Abisiraheli n'Abayuda mu gihe bari barayitaye ariko ibaha urugero ku mwana wavute kimaraya ngo namunyuzeho yigaragura mu ivata na wamushariye na wamwitayeho ntibamugenye yaraho gusa yigaragura mu ivata ngo munyuzeho kuko muri we hakirimo umushinga w'Imana ngo ndategeka ngo nabeho kandi ahihera ko abaho haleluya muri situation mu bihe wavukiyemo bitateganyijwe Imana yeteguye umushinga wo kukurinda amen haleluya ibifite umushinga wo kukurinda ariko igamije ngo usohoze umugambi wayo uri muri weho ntanga urugero ku bantu bakuru kwavukiye mu bihe bibi tutagizemo uruhare kuvuka ugasanga ibintu ari byiza si uruhare rwawe kuvuka ugasanga ibintu ari bibi si uruhare rwawe n'isi nyine ni bya bindi bitateganyijwe bizi bitarateganyijwe biza ni biza nyine kiraza gusuka bona kiraje kitari muri budget mu byo wateguye mu kubaho kwacu rero tugira ingorane bamwe dusanga mu bitarateguwe iwacu haracyari hasi atanze urugero ndababwira ngo abantu bamwe twahetwe mu ngobyi yitwa inkosha kuyibaza abana bato nk'uyu inkosha ni iki we mwana ntago yabimenye nawe si we ni igihe cyabimuteye natwe ni ibihe byabiteye irindi zina ryayo ni nk'irihe ingo murakishe ingobyi niyo baheka mw'abarwayi biritiranwa yego ariko ubundi yitwa inkosha cyangwa impeto yabaga ikoze mu ruhu rw'iki abayihetswemo mwateye haleluya nkumva ararararara dore ukuntu musa n'ukuri kw'imana ye baba we dore ukuntu abateye haleluya basa nimuzamurire imana icyubahiro yaraturinze haleluya iseru yari itarabona urukingo kokorishe mutarayikingira tuyivukiramwo ariko kubera ko twari nk'umugambi w'imana turimo abagabo beza n'abagore beza haleluya byabereyeho kugira ngo dusohoze umugambi w'imana turimo kuri uyu munsi wa none amen iri umugambi wayo kugira ngo igire gute iwusohoze haleluya ndi ku mugambi w'imana situation mose yavukiyemo yari mbi kurusha n'iyacu iyo tuvuze mo gaki mubyara hari itegeko rivuga ngo umwana w'umuhungu apfe nta kindi cyongeweho kumubyara uri wenyine byari ngombwa ngo umwiyicire bataza kuza kumwica nabi mu maso yawe mose papa mose na mama bagakubita hasi ntibari bafite gupima bamenye n'umukobwa n'umuhungu uwemewe kubaho yari umukobwa gusa babirebaga yabonetse ngo bagakubise hasi barakabirindura barazamura bati tureba ari agaki batera hejuru bagira batya bati nagahungu turashize ubuse tukiyicire tukabahe bakice ariko kuko uwo mwana yari ari nk'umugambi w'imana haleluya inyura mu bitekerezo byabiti mugende mugahishe ndakomeza ndinde umugambi wanjye uri muri aka kana sifa kwa Mungu Imana irinda umugambi wayo muri twe haleluya kabaho mu buzima bugoye butameze nk'ubwo wabayeho bashyira ku rufunzo mu bintu by'imbeho inzoka zikakarigata ibikeri bikakotera izuba hejuru abajobyi n'abandi bigendera bakahaca ikakabahisha mama ngo akajya agira umugambi wo kugira gute ngo akagenda agakora uturimo bari barabivuganye none hakaza kudomoka akagenda
ati gotomera kibondo cyanje sha ati gotomera nsubire ku kazi ati gotomera sha kaka gotomera ninyota ninzara yarangiza kiruka gasubira ku kazi nubwo buzima imana ya Mose yabayeho ariko irinda uwo mushinga wayo amina irinda umushinga inawutera inkunga imuha kwigurura imirwa y'Ikinyegiputa imuha ubwenge bw'Abanyegiputa imuha igisirikare cy'Abanyegiputa imuha umuco w'Abanyegiputa kugira ngo Mose azagire umumaro mu gihe ari gusoza umugambi w'iki w'Imana uri munywe nguko ku Imana igitera inkunga ubuzima bwawe igira ngo ububyaze umusaruro muri iki gihe amina haleluya haleluya kugira ngo umuntu abe mu mugambi w'Imana rero uyu tubonye ibutera inkunga irawurinda niki cyo kwitondera muri wo icyo ngira ngo turebere hamwe twagisomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya hariya mu bice 2:20 n'umurongo watubwiye ngo sinjuriho ni Kristo uriho Pawulo kugira ngo asoze umugambi w'Imana dore icyo yitondeye yishe ikintu cyitwa ngewe inde mukasubire mu ngewe yabanje kuyigizayo kugira ngo dusoze uyu mugambi w'Imana mwigizeyo ngewe rero Mose aravuga ati nge singe ni Kristo amina ngewe yize imbere gusoza umugambi w'Imana birafuna yari yize imbere ngewe ubu mpagaze imbere yanyu nkavuga ngewe Augustin ngewe ntigira ari umuntu yagiye kuvuga ngewe akenshi abanza kuyitegura aruvuga ngewe ameze gute ndakavuga ngewe ameze gute ndakavuga ngewe yabanje kugira ati undati ngewe muranze ngewe niyitonde wigiye kukoreshwa kenshi ubu mbabwiye ngo ngewe mba mvuze ngewe mu ruhererekane rw'ababyeyi ngewe ni isura nkura mu babyeyi ngewe ni amasomo nahawe n'abarimu kuva mu wa mbere kugeza aho niga uyu munsi ubu ni ngewe ngewe ni amasanse n'ibyumviro bitanu mba mvuze ngewe ni ibintu bingize ibimurebesha amaso n'ibindi bingizemo imbere ubu niwe ngewe iyi ngewe rero yari itujya imbere hari ibipfa ndabahingira hari ibipfa iyo ngewe ari igenda imbere iyo tuyishyira imbere ntidusoza umugambi w'Imana twifashisha ibyanditswe Petero yakunze gukoresha ngewe cyane ngo Yesu arababwira ati ngewe ubu ngubu mundeba narangiye gutangwa abangambaniye bantanze n'iby'umusaraba babirangije no kumbamba ndabibona n'inkoni bari ngiziri n'abari bunshinyagurire ngabari ubirahere ibyanjye byarangiye basi mwifatanye nanjye Petero ngo abyumvise avugira muri yanjye waravuga ati arabanza yifata ati Yesu ngewe rwose sinakunda ibyo bi nibi naba turaba turi kumwe naba ngaba baba mbona intege nke niba gutererana rata ngewe ndaba ndi kumwe nawe iyo ngewe ya Petero nta nkunga yamuteye ugenza gake ngewe nta nkunga yigeze imutera ngewe niyo murahiriraho abenshi mwarahiye nta nuraho utarahira ndibwira ngewe wayirahiriye mu murenge mwirangamimerere uruvango ngewe kanaka ndemera kuzabana n'uyu imbere y'itarapo n'abayobozi abantu bameze neza babareba kamera zimeze ziti wararahiye ngewe simbizi niba ukibyibuka cyangwa ubigendera urongera ngewe tuyirahirira hano kwa bapastoro abacu ewe ndemera kujyana twakenye kanaka rwose ndamwemeye nitunakena ndamwemeye ibirayi byabura ugahita wibagirwa ngewe ukavuga uti ngewe urugo rumeze gutya ntabwo narwemeye ngewe mwarabeshye kumuntu yagiye kukubwira ngewe nababwiye ngo arabanza akanifata kereka kandi kugira ngo akwemeze
yakubwiye ati ngewe habaye ibibazo ariko nta nakubwira uranamubaza uti se wa uri ndahita kubwira tuzabaza ntaba ashaka kuguha igisobanuro cyanjye wavuga ahita kubwira tuzabaza wakongera tuzaperereza ariko kanje we yaguhishe abakubwira tugaperereza sinshaka ukavuga mwitondere njyewe iyitarapfa aho njyewe yicaye pe Pahura aravuga ngo hicaye Kirisito sifa kwa Mungu ka ai ni akanyuguti kagufi mu cyongereza ka ai ai ni gatatu hicara kasi kavuga Kristo Christ ahari njyewe nihicare Yesu niwe uzashobora ibintu ba Thomas njyewe yari ayifite nyinshi muri we biratubwira ngo ministeri yabaye nk'isenyutse bamubambye Thomas yigendeye kwikubitira yarabwiye ati ibi bintu nabibagamo mfite amakenga murabeho ngiye kureba hanze uko hameze agitirimuke Yesu abaraje ati ibintu biracyakomeza muri mwese bati tuma nta uhari yagiye Yesu ati yemjewe ya mutwa ya domote ntituzi yari akigaruke Yesu amaze kugenda no kubaha amasezerano babwira Toma bati avuye ahatwara kubwita abanyika ryaho dore avuye ahatuhaye amasezerano dukoze no muntu kubera njyewe yahoraga muri we yahise ababwira ati njyewe rero sinanemera ko havuye niba nahavuye njyewe nagaruka akanyereka ndajomba igipfunsi aho bamukubise icumu numve ko kijyamo n'ikitajyamo simbyemera Thomas yahoranaga njyewe iyo ukorera muri njyewe kwizera kuburaho gukorera iyo ukorera muri njyewe ibyo abandi bakora bitabagoye wowe ubikora uvunika iyo ukorera muri njyewe ubivamo vuba na bwangu kandi ibikorwa by'Imana n'umugambi wayo muri wowe bigikomeza iyo ukorera muri njyewe yagutera amahane kakugira nk'uko Sawuli byamugendekeye ngo Samweli yamubwiye amakosa yarangije aravuga ati njyewe wita izamuka aravuga ati amufata ishati ati uranze njyewe Imana iturinde njyewe mu izina rya Yesu aho yari iri hajye kuri aha hari byinshi byo kuhavuga ariko reka mbabwire ikintu kibatera inkunga ngo dusohoze umugambi w'Imana dusoma mu rwandiko Pahulo yandikiye Abakorinto ni naho dusoreza kugira ngo ducunguze igihe cyacu neza mu rwa kabiri rwandikiwe Abakorinto igice cya 8 umurongo wa 5 hanyuma tugere ku magambo meza twifuza turi busenge Imana mu rwa kabiri rwandikiwe Abakorinto ibice 8 n'umurongo waho wa 5 twasome twumve icyo Kristo avugana n'imitima yacu 8 ku murongo Pawulo yandikiye Abakorinto rwa kabiri ibice 8 turebere ku murongo waho duhere kuwa kabiri nta kibazo bakigeragezwa cyane n'amakuba menshi n'ibitarateganyijwe umunezero wabo uhebuje n'ubukene bwabo bwinshi byasesekayemo ubutunzi kubw'ubuntu batanze 3 ndahamya yuko babutanze ku bwende bwabo nk'uko bashoboye ndetse no kurenza ibyo bashoboye 4 batwingingira cyane kugira ngo twakire ubuntu bwabo batanze babona uko bafatanye umurimo wo gukenura bera noneho 5 rero twasome neza twumve icyakora ntibagenje nk'uko twibwira ko bazabigenza ahubwo babanje kwitanga ubwabo biha umwami wacu kandi biha natwe nk'uko Imana yagize gute kugira ngo umuntu ategure ejo heza handi dore icy'ingenzi kwica nge hakwicara Kristo noneho iyo umuntu agiye gusohoza umurimo wo kugira ngo ejo he hazabe heza rero hagendane n'indirimbo Baraka yigeze iririmba y'urukundo hagendane n'iy'ababyeyi baririmba
hagenda n'icyifuzo muri Matayo turi buze kureba Yesu yadusabye n'icyifuzo n'ahantu tugomba gucunga twitonze. Icya mbere kugira ngo bigende neza ni ukwifata twese twese tukishyira mu mwami Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwiha. Abakorinto bihaye Yesu baramwimarira ngo babanje kumwiha. Iyo wamwihaye rero wowe kumuha ikindi ntibikurushya. Iyo wamwihaye kumvira icyifuzo cye ntibikurushya. Iyo wamwihaye gusoza amabwiriza n'amategeko y'ibyo ashaka ntibiba bikiruhanije. Ngo Abakorinto, Abanyamasedwane, kariya gace k'Imasedwane, Makedoniya, ngo bihaye umwami Yesu ngo barangije biborohera kwiha bene Data. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mu gutegura ejo hacu heza rero icyuma kwa kundi umuntu abitsanyujije mu cyuma yakora nabo ha cyangwa akakira binyuze muri cya cyuma sibyo banke yibereye iyo wowe ugisanze hari urakibaza uti nta mafaranga cyangwa se ukavuga iyo agishyira uti untumikire aho imirimo yawe yihuta gusanga Imana ica muri uwo mwicaranye. Haleluya. Wibaza ngo konte baverisa aho Imana imirimo ngo iyakire iba hehe ngo mundangire nyajyaneyo iba hano. Sifa kwa Mungu. Igihe ugiriye neza ha hafi ha aho ngaho kurwa wiyo. Haleluya. Haleluya. Imana ihita ibyakira. Haleluya. Ihita ibyakira. Yesu ahita byakira. Ariko intango umurongo wa mbere ukomeye umuntu yitondera ni ukubanza kwiha umwami Yesu. Ni ukubanza kumwimariramo. Iyo umuntu atamwimariyemo ntabwo byemera. Urakurura ukajya muri logike ukamera nka Ananiya na Safira. Bararebye baravuga ariko uyu mushinga wateguwe na Mwuka Wera dupfe kubahiriza uko tubonye bajya mu tuntu n'utundi barajonjura. Baziraga iki bitanze nk'igicahari ntabwo bari barimariye muri Yesu. Iyo umuntu atarimo neza rero biramugora kunyuza igikorwa cye muri mwene se ngo gisange Imana. Haleluya. Haleluya. Iyo tuvuze ngo turakorera Imana hari igihe tuyikorera dutanga ibiryo, hari igihe tuyikorera dutanga imyenda. Si Imana yakwambara bubu y'i Kigali, bubu y'i Dubai maze ngo icyubahiro cyayo. Haleluya. Haleluya. Icyubahiro cyayo kirayihagije. Protokoli abamarayika bayikorera n'amababa abayibonye ba Ezekiyeli na ba Yohana babonye itakenera akabubu kakorewe mu Barabu. Ahubwo iyo tuvuze ngo ntanze bubu nyiha umuntu nyishyiriye Imana inyura muri mwene se utayifite. Yikirize ngo amen. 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 Gusohoza umugambi w'Imana muri weho ni ukubinyuza muri mwene se. Ni ukubinyuza muri mwene se. Ndagana ku musozo kandi. Hari umugambi ukurimwo. Hari icyo Imana yakuremeye ngo ukore. Ntabwo uriho gusa gutya gusa ngo uhinduke nk'ikintu cy'umurima. Hari ibikorwa bipfunyitse imbere muri wowe wigira ngo uzingure, uzingure, uyigirira ariko ahanini wigirira. Nurangara ntubikore neza ngo izakubaza muri Matayo. Yesu azakubaza. Tuzahagera twese abazagira amahirwe yo kuhagera. Deja tuzahagera twese n'abanyabyaha bazajyayo. Nabo bazaba baha muri uru rubanza. Hari imvugo yabo muri icyo gice twasomye. Ngo bazababwira nabo igisa n'icyacu. N'icyabera n'icyabakiranutse. Nasomye aho yashimiye abakiranutse arababwira ati rata mwebwe. Nari nshonje murangaburira. Nari nambaye ubusa muranyambika. Nari ndi mu kaga muza kundeba. Nari nabwiriwe mu mpa amafunguro nanjye ndarya. Nari mfite ikibazo iki n'iki muragikemura.
ngo babaze bati Yesu twakubonye rya rugenda mu mujyi wa Kigali wigeze usengera mu gakinjiro ababwira atoya atoya ati dore uwo mwari uwo mwabikoreye nguriye sifa kwa Mungu haleluya haleluya ikiganza cy'Imana cya Kristo gihora kiri imbere yacu muri uwo mwene so no mu yindi mirimo yose turi gukora kuri uyu munsi wa none mutondeke neza impamvu zo kubaho kwanyu mutondeke neza umugambi w'Imana uri muri mwe iyo wabitondetse nabi rero ukorera mwikuramo ukorera mwaho imirimo yawe itibukwa ukorera mwaho imirimo yawe izarangirirana na ya myaka izinga icyiciro cya kabiri cyo kubaho iyo kizinzwe ibirebana n'imirimo n'ingororano biba birangiye hari ibizarangirira kw'abantu bazatumizwa baje gusobanura bahabaye bate bahakoze ibiki ariko wowe n'uburi imbere ya Kristo ngo azakubwire muri babanda azabwira ngo ni muze abo data yahaye umugisha kuko mwabyaje inyungu impamvu yo kubaho kwanyu sifa kwa Mungu haleluya haleluya impamvu yo kubaho kwawe uyihera agaciro mu kumenya gukorera Imana no kubyaza umusaruro w'igitumye uriho hanyuma ishobora kuba yazakwishyuza ibyo yaguhaye Imana itugirire neza ndagira ngo dusenge Imana haleluya ikurinda mu rupfu rwa rundi na hahandi no muri bya bindi ikongeraho kugutera inkunga iguha cyakindi na yayandi na bya bindi byose by'ibikora ifite intumbero yo kugira ngo ikunganire ubone ukurasa ku ntego y'icyatumye kurema ntago yakwibeshyeho iyo utabikoze neza uba wisha umushinga w'Imana ukurimo Imana igushyigikire wibyaze umusaruro ukoresha iby'Imana yaguhaye mu buryo bw'umumaro kandi nawe ubwawe wihindura umunyamumaro iyo umuntu akoze nabi kandangirize kuraka umugambi w'Imana n'umurongo urambuye reka dufate aya maskariye gutya ndavutse ndi mu mugambi w'Imana imyaka 10 mu mugambi w'Imana 15 mu mugambi w'Imana 20 mu mugambi w'Imana 40 ingahe ndi kubwiriza hano ndi mu mugambi w'Imana iyo umuntu avuye muri uyu murongo w'umugambi w'Imana ajya mu bundi uri hepfo uri mu bitarate yageze mu bitarateganijwe dore icyo bibyara imirimo ikorera mu bitarateganijwe mu murongo w'iby'Imana ntiyakirwa imashini ntiyifata ubwo haba harimo kwiba gusambana kwica society kwica ibidukikije gusenya isi ibyo biri muri uwo mwijuru ntibabifata hari indi si bikontorora hakaba n'undi murongo nanone utubeshya wo kuvuga ngo ndi mu by'Imana ntabirimo abantu bajijisha nabyo ibyo ngibyo yibwira ngo ari mu nzira ariko yaravuyemo ntanabimenye akabeshya nawo n'undi murongo ariko ubu tugiye gusenga reba neza cunga kuri mu murongo w'Imana haleluya Yesu abaha umugisha uhombeka amaso yanyu dusengere dore icyo kwibaza aho tugiye gusengera ku buzima bwacu bwa buri wese kuvura urusoro uruhinja aho ugeze hari ingabo zagutanzweho ngo ubeho hi financially Imana itakuri munsi buri munsi ngubeho kandi ubeho neza ariko ngeri kagusaba ngo urabibyaza musaruro ki wagaburi ushonje mu nkunga yaguhaye watanze amatu n'icyacumi ngushyikira itorero n'ubwami bw'Imana bwaguke abanyabyaha bakizwe kubera imirimo yawe kibabajwe n'abanyabyaha mbese wifatanyije n'Imana mu banyabyaha bayinaniye ngo tubahamagare niba mwifatanyije ubigaragaza uterero ni muri ya mirimo bitekerezeho urabikora se niba unabikora ubikora ko ari ngombwa cyangwa se ubikora neza noneho tugarute rero wowe umushinga wawe warapfuye kuko ibiza byarawurenze ibyaha byarawurenze imigambi mibi ya satani yarawurenze aho gukora icyiza ukora ikibi wahushije umugambi w'Imana we turagira ngo tugusengere by'umwihari waba uhari utakora ibyateganijwe mu Mana ngo tugusengere wihane ibyaha ukizwe
imirimo yawe ni mibi ntitwikwibutura yizi n'umutima wawe niba wumva udakirirwe ejejuru tubanze tugusengera imana imana igufashe imana ikugirire neza tazi imana cyangwa wayitaye cyangwa se utagenda muko bikwiriye wiyumvamo ko atsindwe ejejuru tugusengera imana uko atari uko niba atari ibyo reka twese duhaguruke nanjye ndimo Imana indinda rimwe kabiri gatatu kane gatanu icumi ahantu hakomeye yagira ngo nsohoze umugambi w'Imana gutya ndi imbere yayo nawe kugira ngo usohoze umugambi w'Imana iguha bya bindi na ya yandi na kwa kundi na rwa rupangu na bya bindi kugira ngo uyu munsi ubisohoreshe umugambi w'Imana niba ubyakira gutyo nabihaye agaciro zamuri ibiganza uvuge ngo Mana cyari mu mugambi wawe hanyuma kongere dusayininge dusinye ayi tuyice dusubire muri Kristo Yesu atushoboze njyewe tuyice dusubire muri Kristo Yesu atushoboze Yesu aguha umugisha mwene data turabona agize ibako yacu Yesu Mana iguha umugisha nta wundi tuba twihuta ngo iminota itake nta wundi data afata icyemezo neza ubuzima bwawe uhereze Kristo njyewe izakuroha umutego no mubindi Kristo yinjira bari utegekera muri wowe Pasiteri nadufashe gusengera uyu hanyuma tugaruke iminota mike mike dusengera ko tukiri mu mugambi w'Imana Mana data wa twese uri mu ijuru tunejejwe n'ijambo ryawe ryiza kandi iri jambo ritwibukije byinshi hari igihe tubaho